Fazari, kandi burya Fazari niyo izana abafana benshi kuko akenshi abakiri kare. Nibwo hakirimo Anje wenda uyu mwaka mwaka biratandukanye cyane. Ariko hambere ubundi kuko akenshi yabaga ari Fazari, ari match yabaga iri no muri match nk'eshatu za nyuma. Uretse no kuba ari no muri Fazari, yabaga ari mu za nyuma, bigatuma noneho akenshi bajya kuyikina nta kintu kigisigayemo, ari ikintu cyo kwibazwa, uretse wa mukino nawo wabaye cya gihe Wa Sarupongo? Wa Sarupongo nawo wazanye abafana benshi, ari nawo nyine wabyaye amafaranga miliyoni zirenga 50. Zirenga 50, ariko ubundi biba gake. Icyo kintu nacyo nicyo kwibazwaho. Ubwo hari ibyo biganiro bihari, ariko abantu bakomeje kwibaza kubera iki mu ntara. Twarabivuze, hari igihe n'abafana barenga 50%. Muri ino minsi hari umukino ukomeye, umukino wa Musanze na wabonye umukino wa Musanze na APR. Iriya stade ubworohera narimo abafana bangahe? Benshi. Match ya Musanze na APR, abantu bari bakubise, bazanye n'amatorero, ahantu hose wuzuye no hejuru, warabibonye? Cyane. Bagezeho bajya babura aho bo kwicara, bajya n'imbere harya hasi barahagarara. None se Match yari ejo bundi se na Bugesera, ko nayo nayibonyeho hariya ko abantu bari barimo. Bari 50. Ahashobora kwicarwa hose. Hari hicaye abantu. None se kuki nibigera kuri Kandi Rayon ubuzima nyine ako bwarakomeje. kantu federasiyo ntabwo ari ngombwa kukazanamo ngo nibigera kuri Rayon Sport ariyo iza nyine kwibazwaho. Icyakoze ikintu cyiza Ibyo bintu biragenda ntibigire ingaruka kuri Rayon Sport gusa, ko niba wenda sindimo nshinja federasiyo gukandamiza Rayon, nubwo nabyo bishoboka, ariko biragenda bikagira ingaruka no kuri rubanda rusanzwe ishakira kureba umupira. Abanyarwanda ejo bundi twarabiburanye, intambara twarwanye twageze turanayitsinda ku bintu byo kwipimisha Covid, bakivuga ngo Uretse ko umuntu nabyo ntabwo ari biba 100%, kuko ntabwo numva impamvu stade z'umupira w'amaguru zonyine zirimo zirasabwa abantu 50%, kuko ibitaramo biruzuye, ibitaramo Amabisi abantu ni 70 Amabisi na aruzuye. kangahe? Ariko nanone nyine wenda iyo condition isanzwe ihari, ntabwo Oya, igiye nyine, guhinduka oya, kubera nyine. match ya Rayon Sport. Oya, ntabwo ari Icyo ibya nicyo match ya kongera Rayon. kuvugururwa nanone, ndabyumva. Ngabo yarimo avuga ukuntu twarwanya intambara kugira ngo n'ibi ngibi bigerweho, ariko nyine still N'iyo ntambara turacyayikomeje. Kuko Nicyo niyo nshaka ikomeze, turacyayikomeza, yego. kuko ntabwo twanyuzwe, ntabwo nyine buri gihe twakunda uvuga ngo gusa reka tuve ko ha 50, abandi bose ni 100%, habe ni 100 ahandi. Abakabije ni 75. Ahakabije ni 75. Utubari Ni 100. Abantu babasomana. Ni 100. Ese ntibasomane niba babishaka, ntabwo bibujijwe. Reka nkwereke iriya ndakuraritse kuwa gatanu bazanye harya Kigali ka free zone hari i Remera Kisimenti. Kari akantu ko Haraba hameze ka weekend. Haraba hameze hate? Remera ka free zone. Uyu muhanda ukata hariya kwa Dadi. Hari umuvandimwe wanjye wakanyoherereje w'umumama, mushiki wanjye rwose tuvukana, arakanyuriza ntiyagira ikintu arenza. Ndavuga ari se uburakakaye uko ukanyoherereje, ntugire icyo urenza. Oya, ni nko kuvuga ati ndakuzi, ubu nta handi we icyo Ni ukubwira oya, ati, ndakizi. ndakubonye ntumbonye. Oya, ntabwo ari icyo yavuze, ati ubu iyi weekend ntabwo tuzirwa tubaza ngo uri, tuzaza kugushakira muri uyu muhanda None niho uzaba uri. nashyizeho utuntu tw'uturiro, ndavuga nti harahiye, ahita ansubiza ngo ubu noneho hahindutse Sodoma. Hariya hantu ni 100%, abaturage babuzuye. Rero niba abaturage babuzuye hariya, ni iki cyatuma mu mupira w'amaguru Bakomeza kubarimita. Bibaye ngombwa. Ariko ibi byose Icyo byo ni cyo wenda siporo. reka Tube tukiretse. tugishyire ku ruhande. Nari mvuze nti ibi bintu biraza ku urugamba twarwanye rwo kugabanya dépenses ku baturage b'Abanyarwanda. Abaturage b'Abanyarwanda basanga ingaruka za Covid zabakozeho Cyane. Ahandi hose muri ku isi, segiteri yeah. zose rwose, kandi Abanyarwanda n'ubundi dusanzwe tuzi ubushobozi bwacu, ni igihugu kirimo cyiyubaka kivuye mu bihe bigoye, abaturage ntiturababaherwa. Kubwira umuntu ngo afate amafaranga 7000, icyo gihe nibyo twabaraga, 7000 harimo 5 byo kwipimisha na 2 byo kugura itike, twavugaga ko ari amafaranga y'umurengera, byanatumaga kuri stade abantu bagorwa no kwinjira. Uyu munsi Rayon Sport yishyuje 5 ku ruhande Ibaye rumwe ngenda yumva. Obligé ye, yabaye obligé yo kubikora kubera ko nta yandi Ikeneye mahitamo. amafaranga. Ikeneye amafaranga kandi abafana babagabanyije Ayo mafaranga cyane. miliyoni cumi na zingahe ishaka kwinjiza ku mafaranga 5000 itegetswe kwinjiza, APR ishobora kuba yarayarengeje ejo bundi yagurishije itike ya 2 cyane kuri Kubera ko match abafana baje kubera ari ko abafana baje ari benshi Oya, baranuzuye, baruzuye. ugereranyije n'abo bemerewe uyu munsi. Rayon Sport yaba obligé kongeza umubare w'amafaranga. Ibyo bintu biragira ingaruka ku muturage washakaga kuza kuyireba atarenza 2. Uwo bita motari, burya bariyo Benshi. abafana ba APR abenshi usanga ari rubanda nyine. Rubanda niba usanga burya abantu bari mu ma classes n'iki Bajya ahandi muri n'amafaranga za VIP no mu ntuzi. Usibye na VIP, Aba ari na bake. uzababona bafite na tablet ari mu biro yashyize hari kuri akabanje kuri internet, ariko motari ashaka kwigirayo ashaka kuba hariya. yibereye hariya afite ifirimbi. Cyane. Uyu muturage 5000 ni versement y'umunsi, bro. Ni ukuvuga ngo akorera amafaranga 5000 ajye kubitanga kuri match 100%, nta n'igiceri cy'100 cyo kurira shikarete cyangwa kugurira umwana bombo Kirimo. Cyangwa kugura ka Primus kaba kari harya hepfo. Kugura ka Primus yari ku ruhande bidashoboka. Urumva ko ntekereza ko bakabaye babitacinga, bakabaye babitekereza byisumbuyeho. Nanone kuki ari Rayon? Nicyo kibazo gikomeye. Ese Rayon niyo ciro ry'imigani, niyo yananiranye? Wasanga nyine bidashobotse. Rayon. Ntishobotse nyine, bayitangira hakiri kare. Byibura haba hari umukino turi kuvuga ngo Rayon Sport barayirekuriye, yinjiza abafana benshi. APR wenda bashyiraho condition. Bakaba barimo barabyanga kuko bavuga ati: "Ejo bundi twe twabarekuriye mwinjiza benshi, ubu ngubu niyo mpamvu twabashyizeho condition." Byari kumvikana. Ariko None iyo match nta turi byabaye. Iyo match turi kuvuga yinjiza abafana benshi ntabwo ari Rayon Sport Icyumweru kimwe yayakira. mbere y'umukino, Ferwafa yari yamaze kwiporononsa ivuga ko hazinjira umubare runaka. Rayon nayo itangiye gutekereza uburyo izabigenza kugira ngo umubare ibashe kubura. Ariko wa mugani, nk'uko Robin yarabivuze, hari abantu benshi bazabigenderamo bashaka kureba match batazayireba, n'abazahurura n'icyo kibazo cy'ubushobozi bwinshi bw'5,000. Ku wa gatandatu tuzajya tuwuvugaho, kandi buri munsi ndakubwiza kuri kabere tuzajya tuba dufite inkuru yo kuvuga kuri uno mukino. Byatangiye mu gitondo bivugwa ko ngo amakipe yombi yatangiye gushaka imbaraga hirya no hino hanze y'ikibuga, hirya no hino, yiyambaza Abantu ngo abakurambere, batangiye yiyambaza kwambuka. abaganga impande zose, Ariko rero imipaka yose. Mwembi hari uwashoboye guca muri cya kibuga Gasogi yakiniyemo na Rutsiro? Match irangiye ngiye gushaka interview. Icyo bita Masaka. Hari huzuyemo amasaka. Reka da. Ikibuga cy'i Rubavu. Cy'i Rubavu. Abantu barahageze baravuga bati: "Se aya mamera bimeze bite?" Hose hose, ahantu hose bashobora kureba n'amazi. Bahagosoreye. Plutôt n'amaso ureba munsi ya twa twatsi ni amasaka ari yuzuye mu Ubona kibuga twa gusa. dupine tw'umukara tuba mu kibuga, Ho abantu byari baratubonaga amasaka. bakagira ngo ni utwo dupine. Kandi ni Ariko amasaka. wacunga neza, Menshi. amamera Menshi koko. Hatari, urumva? Ukibaza amasaka yamenetse gute muri stade. APR na Rayon ntabwo Rero tugiye dutinya kubivuga. imyiteguro yatangiye ku mpande zose Ntabwo hanze tugiye y'ikibuga. dutinya kubivuga, twarabye-experience, twabibayemo. Uyu mupira tuwumazemo iminsi. Ikintu bita imyizerere y'uburozi kuri iyi match ntibura. Niyo match ya mbere ikoreshwamo Hari ikoreshwamo umuvandimwe w'inshuti imyizerere yanjye, y'uburozi kurusha urumva? izindi zose. Hari umuvandimwe w'inshuti yanjye, mu 2017 Rayon Sport na APR zari zihanganiye igikombe, bigeze mu mahina, akora muri imwe muri izo ngizo. Abakinnyi b'ikipe imwe aribo iyo akoramo nyine baramubwiye ati: "Kugira ngo twinjize uyu mutaramu wacu muri vestiaire biradusaba imbaraga nyinshi, kuko abakiriye ni iyi kipe tugiye guhangana nayo." Cyari Remera se wa mutarama w'inzobe? Ya match ndayibuka barwana, amafoto ndayafite, kiriya gihe narafotora. Noneho ngo abakinnyi baramubwiye bati: "Rero wowe, uyu mu bouncer uri ku muryango ni inshuti yawe mu buzima busanzwe, urumva musanzwe musangira mu mipira gutya, ntabwo twamunegosiya ngo yemere, kuko niyo mpamvu bamushyize hano kuri vestiaire yacu kugira ngo tutinjiza uyu mutaramu wacu, ko babimenye ko twamuzanye. Ikintu usabwa ni kimwe: uragenda umwegere nk'ugiye kumuganiriza, nk'umuntu musanzwe muri inshuti. Ikintu cya mbere uhita ukora ni ukumukubita igipfunsi." Mugende ibaze iyo consigne, ni umukinnyi w'umunyamahanga wabimubwiraga, amuha consigne, avuga ati: "Kugira ngo tumwinjize, Umucape. uragenda umusekera, numugera iruhande uhita umukubita igipfunsi. Numukubita igipfunsi, aramara udusegonda two kwibaza ngo bigenze bite, kuko nuza userera arakwitegura, ntabwo turi bumwinjirane. Birasaba ko uhita umucapa." Uhita ukubita. Yagiye amwenyura gake gake, igipfunsi cy'amajigo umutarama barakiriye. Akiriye, igihiriri cy'iyo kipe harimo n'uwo muganga baba barinjiye, baragenda bifungirana muri vestiaire. Bageze vestiaire, nta kintu waba ukivuze, nta kintu. Urumva tuzi ama opération y'umurozi yari i Nyamirambo ku mukinnyi w'Umurundi wari uri muri Rayon Sport, uburyo opération zagenze bajya kumwiba bamujyana ahandi, n'uburyo bamubohoje bamusubiza ku rundi ruhande. Kuko nko hari biba bivugwa byinshi bya urubyiruko, cya kintu cyameneye uri kuvuga iby'amasaka, ikintu kigeze kumenerwa nanone kuri stade ya Kigali kuri ya match ya 2-1. Iriya match ya ba Buba na y'ibitego ba bya Buba Jamal. na ba Jamal atereye amashoti kure. Hari ikintu cyamenekeye ari i Nyamirambo, ebana kimeze nk'igihaza, baragisandaza cy'umweru kivamo ibintu mbere kimwe na Kanyamayayo uriya wa uzantuza Kanyamayayo wa Uriya mutaramu? ngo icyayi. Bamwita ndera Kanyamayayo wa Rayon yitwaga nde fisi? Bahise ajyana Jemba. Jemba, Jemba. Jemba niwe wari uzanye urwo ruhaza. Arakizanye, aragisatura, kimera nk'igisasu. Bose babireba. Bose babireba. Nta bintu byo guca ku ruhande. Ariko Ariko Amafoto yacyo nari siwe se Olivier yaratwaye muri Kiyovu? Ajya kumufasha N'ubu kuba ngubu kit bari bari ku buryo agenda afasha mu buryo bugiye butandukanye. Rero bivuga bakomeza gukorera hanze y'ikibuga. Bivuga ko ngo hari amakuru avuga, ni amakuru avuga, amatangazo mu kanya adasohoka. Bavuga ngo twashinja ngo abantu ngo turavuguruza ko mu ikipe nta, bavuga ko ngo Mutaramu ngo wakoreraga ikipe ya iyo kipe iyoboye nyine shampiyona. Ugize ibanga mu gitondo Angeli yambwiye mu ncamake ngo hari ikipe ngo y'ingabo z'u Rwanda, ngo ngiye ngize ibanga, ngo ntashatse kuvuga rwose ngo mu buryo bweruye, ngo iyo yakinnye ngo n'ikipe ngo y'abaturage, ngo nayo ngo ntashatse kuvuga. No, nasetse ndavuga Izo nti, kipe ntizizwi. Uburyo birimo bigira ibanga rwose. Umuganga wayo wayikoreye icyo gihe ngo byari bimeze amakipe bite? Yakoze coalition yo kumwiba. Oya. Kuva ku mukino ikipe wa nyuma yakinnye w'ikirarane, bana. Ubwo reka Yamuhuriye Oya, no, n'amakipe. Amakuru ahari ni uko iyi myizerere y'uburozi irahari kuri uyu wa gatandatu ikiriya kibuga. Niba utamenyereye ibyo bintu, nushaka ntuzagitambuke, muzabyihorere, Hazaba kuko hahiye. imiriro izaba irimo yaka hirya no hino. Imirabyo n'inkuba. Reka tuze dusoreza ku nkuru rero y'uyu munsi muri ino derby, inkuru imwe ya nyuma irimo irayivugwamo. Kuko amaze igihe adakina uyu nguyu muntu. Onana aheruka gukina umupira w'amaguru ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere, match Rayon Sport yakina n'ikipe ya Etincelles i Rubavu. Nyuma y'ukwezi kuzuye, ku itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri, nibwo yatangiye imyitozo muri Rayon Sport. Hari ku wa kanera w'icyumweru gishize yatangiye akorera ku ruhande, ariko aza avuga ko aje gukina match ya APR na Rayon. Aza ari yo imuzanye, avuga ati: "Ngiye, ngomba gukina." Umutwe Kugeza we n'aho ariyo derby abatoza irimo. banze kumurisika ejo bundi. Abatoza byarashoboka ko yari bukine match ya Bugesera ejo bundi. Umuntu hari igihe akanira cyane noneho Urumva? akarenga gukanira. Ariko hari ibibazo byinshi bivugwa ngo byo kurogwa, buriya bivugwa ko ngo Mu makipe menshi yo mu Rwanda bigiye bivugwa, umuntu akaza afite impano, azi gukina, ariko ngo ugatangira Onana kubibona rwose ngo bakakukirere arwara rwose. umugongo, ngo iyo agiye mu kibuga nibwo awurwara, naho ubundi ahandi hose ziri muvuma, ngo imyitozo yo ku giti cy'aba ari isasu. Hari n'ukora imyitozo isanzwe neza, yagera muri warm up bigahita byanga. Bigahita byanga. Ivi rigahita Onana rirwara. rero ku munsi w'ejo yakoze imyitozo ya ekipe, noneho bari gukina ku mupira ameze neza. Imyitozo iri hafi kurangira, ngo yumva birongeye biranze. Aya nka data. Yumva ngo birongeye biranze. Hari bamwe bavuga ngo ni ibyo arimo yigira, ngo Ngo bigende gute? ngo yaba yarateguwe ngo n'abantu b'urundi ruhande. Akaba amaze match zingana gutya adakina se? Oya, kuri ubu ngubu, kuko nk'uyu munsi, kuri uyu munsi Ko yari nyine byavugwaga ko yavuye mu myitozo. Urumva we 100% yari yaje avuga ati: "Ndanayica." Nk'uko ubushize yabigenje, atangira afungura hakiri kare. Afungura amazamu hakiri kare. Ubwo ibyo ni bimwe. Ibindi bikaba ari ukuvuga ko nyine bya bintu bivugwa by'uburozi bishobora kuba byo biri kuvuza ubuhuha. Biri kuvuza ubuhuha. Muri amakipe arabikora, oui. Ni ibintu byinshi bivugwa, ariko twe tutari bugire icyo dukonfirma icyo ari cyo cyose. Onana uko byumvikana, twari twabatangarije ko yatangiye imyitozo, ariko match ya APR biragaragara ko tuzakina, byanze. Kuko nyine n'ubuyobozi bwamuporopoje ko bamucisha mu cyuma, ngo aranga, ndetse nta mpamvu yo gucamo. Ubwo urumva ko hajemo akantu ka accrochage hagati y'impande zombi. Urumva abantu bo muri Rayon, ubuyobozi n'abatoza, ntabwo bamwishimiye. Bavuga ati: "Nyine niki kiri gutuma atemera ko tumuvuza?" Kandi arwaye. Kandi arwaye. Biri no mu nshingano zacu nka Aho ngaho ekipe niho haza kumuvuza. mo akantu kavuga ngo: "Se ntiwasanga bamuteguye?" hari ibintu yavuganye n'abandi bantu Wenda bo ku cyangwa atari ruhande. nabyo. Cyangwa se atari nabyo, akaba ari umuntu wenda nawe ubelievinga biriya bintu byo ku ruhande, akavuga ati: Umuntu wese "Nzivuza ku ubelievinga giti biriya cyanjye." bintu, ntabwo ushobora kumubwira ngo ujye kumucisha mu byuma bye, akwemerera ko ati: "Ndabizi neza, wikorwa ujya kurushywa n'ubusa, hari indi mpamvu runaka." Ubwo rero urumva ko ari ibintu bitoroshye mu by'ukuri. Ubwo na Shoto ushobora kutamubona kuri uriya mukino rero. Ya, amahirwe menshi nuko atazawugaragara. Kwinjira rero, *939. Abantu bagura amatike bariyo ba APR, muyagure hakiri kare mutazabura. Hanyuma.